Urakaza neza kuri uyu muyoboro wa YouTube channel. Iyi ni YouTube channel usangaho ibiganiro bigiye bicukumbuye ndetse byunze ubwenge. Tuba twakusanyije amakuru agiye atandukanye waba utaruzi. Iki ni ikiganiro Menya Nibi. Njye nitwa Mr Kira, imfura y'u Rwanda, inshuti y'abadiaspora, inshuti ya bose, mwubaka ubutaka. Iki ni ikiganiro tubagezaho buri munsi cyitwa Menya Nibi. Tugenda tubagezaho amakuru agiye atandukanye tuba twakusanyije, twacukumburanye ubwenge bwinshi cyane, ugasobanukirwa ndetse ukabasha kumenya ibyo utaruzi. Ibi byose ni hano wabisanga. Ndagushishikariza kurangiza kino kiganiro mu gihe ufite umwanya, kuko ni ikiganiro kiri burangire ukuyemo byinshi utaruzi kandi byiza. Reka dutangire. Welcome. Yes, twongeye kubaha ikaze hano kuri Mr Today TV. Njye uri kumva nitwa Mr Kira, imfura y'u Rwanda, nkuba ubutaka, inshuti ya bose. Iki ni ikiganiro Menya Nibi, ni ikiganiro ducukumbura bimwe mu bintu waba utaruzi, hanyuma nkabikuzanira, nkabigusobanurira, kubera ko mba nabicukumbuye, ndetse nawe ukabasha gukuramo ubumenyi ejo n'ejo bundi wazaha abandi bantu, cyangwa nawe ukabibyaza umwe mu musaruro yakugirira akamaro. Mbere na mbere yuko dutangira, ndagira ngo mbanze nkwereke kano ka video, hanyuma ubundi tugaruke. Nk'ibisanzwe, ngira ngo umajije kubona ku ka video. Nk'ibisanzwe, mwagiye mubwirwa yuko abenshi mu Bushinwa barya inzoka, cyangwa barya zino nyamaswa zikururuka abenshi bita inzoka, impiri. Ariko ndagira ngo uyu munsi wa none nkuzaniye ukuri utaruzi, urabasha gusobanukirwa kugira ngo nawe utazabigerageza. Ese ndagusobanurira nkubwire, ese ubundi inzoka barya ni bwoko ki? Ese ubundi koko ziraribwa? Ese ni gute wayirya mbere? Ese ni iki wayikorera mbere yo kuyibaga, ukayikaranga, ukayirya, kugira ngo ntugire ikintu uba? Akenshi na kenshi tuzi ko mu Rwanda uwo muco udahari, ariko ndagira ngo nkwereke ko hano ari ho hantu uri busobanukirwe byose bikubiyemo hano.